ijuru nta zina nk'irya Yesu, nta rindi ryamumuriza nk'iryo watubambiwe. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo ringiza. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo ringiza. Nihagira umuntu ushinga umunyacyubahiro, naho yakirusha abandi, yisaramuhebuje iryo zina, iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo ringiza. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo ringiza. Iryo zina ryiza cyane niryo ngabi nkigira, irya myambi ya Satani ntabwo yarishobora. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo ringiza. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo ringiza. iryo zina ryiza sinzi uko naryogeza, nzajya mu ijuru ku bwaryo, muri singiza Yesu. Iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye, iryo zina rihebuje niryo ringiza.
mucunguzi wanjye iryo zina rihebuje niryo ringiza niryo rimesha ubutware rego kunesha iby'isi rikambana mu buretwa rikamudendezo rikavana mu buretwa rikamudendezo iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye iryo zina rihebuje niryo ringiza nzajya mwikubita imbere nkimubona mu ijuru wowe namutwara abami wiringirwe usingizwe iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye iryo zina rihebuje niryo ringiza iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye iryo zina rihebuje niryo ringiza iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye iryo zina rihebuje niryo ringiza iryo zina ndarikunda ry'umucunguzi wanjye iryo zina rihebuje niryo ringiza turabashimiye mwebwe mukurikiye korali Holy Nation kuri channel ya Holy Nation. Tubanze kubasuhuza mu izina rya Yesu. Uyu mugoroba twabateguriye abantu tuza kuganira nabo, ngira ngo twatangira tuvugana nabo batwibwira ndetse banadusuhuza. Ni bamwe mu bagize korali Holy Nation. Kaduhere kuri ura mugabo atwibwira. Turabashuje mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Nitwa Imana Inosa, nkaba ndi umugabo Imana yagiriye neza, kandi nkaba ndi umwe mu bagize korali Holy Nation. Imana ibaho umugisha. Reka twakire n'uyu mudamu uri iruhande rwacu kugira nawe atwibwire. Yesu nashimwe. Amazina nitwa Umwari Micheline. Nkuko mubibona ndi umutumirwa kuri channel ya Holy Nation, kandi ndi umwe muri Holy Nation. Murakoze. Barakoze cyane, tugira amahirwe yo kubana nabo, kandi nkuko babivuze ni bamwe mu bagize itsinda rya Holy Nation, umuryango wa Holy Nation. Turabakiye mwimbe mikaze. Uyu mwanya turaza kugirana nabo ikiganiro ku bintu bitandukanye, ariko by'umwihariko birimo mu byo Imana yabakoreye.
nagira ngo tutaratangira rero tubanze dushime Imana tuyiragize, hanyuma tuze gukomeza tuganira nabo. Reka nze kurarika uyu mubyeyi aze kudushyira imbere y'Imana, hanyuma tuze gukomeza uyu mwanya wacu tuganira. Ni karibu. Twubahe Imana dusenge. Uwiteka Mana nziza, tugushimiye ko wemeye kubana natwe, tugushimiye ko tugera muri aka kanya nta gikuba cyacitse hagati muri twe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uyu ni umuteguro wawe, twe nta kintu twakwishoboza, nta nicyo twabasha. Niyo mpamvu tubanje kubikuragiza kugira ngo ubane natwe mu kanya kose tumara aha ngaha. Ni ukuri turakwinginze kugira ngo umanukire kubana natwe, iminwa yacu yihe ibyo kuvuga, kandi uduhe umugisha kugira ngo ibyo tuvuga byose bigire abo byubaka n'abo bikomeza, kuko tuzi neza ko nta na kimwe cyavugirwa aha kitakubaka abantu. Urakoze kuri Imana yemeye kuza kubana natwe, mu izina rya Yesu mbisabye mbyizeye, amen. Imana ishimwe ko iri kumwe natwe kandi ko turabibona. Ngira ngo twatangira tuganira nabo, ni bamwe mu bagize itsinda rya Holy Nation nkuko twabivuze, ariko bari mu bantu bafite amashimwe tuza kumva mu kanya. Imana yabakoreye igitangaza, ibaha umwana mu gihe cyari gisa nkaho kigoranye, mu gihe kirekire Imana ibaremera amashimwe ibaha umwana. Uyu munsi rero twabatumiyeho kugira ngo tuze kuganira kuri iyo nzira abaciyemo mu gihe bategerezaga urubyaro, ibikomere bahuye nabyo, gukomera bagize mu gihe bari muri icyo gihe cyo gutegereza urubyaro. Ngira ngo nahera kuri uriya mugabo akatubwira, ese mutubwire igihe mwari mumaze mutabyara, igihe Imana yaje kubaha urubyaro, imyifato mwari mufite muri icyo gihe, use nk'udusangizaho muri makeya. Ni karibu. Murakoze. Uko nabivuze, nitwa Innocent, uyu ni madamu. Natwe turi umuryango ushima Imana kubw'imirimo n'ibitangaza igenda idukorera, uhereye kuva twamenya inzira yayo kugeza n'ubu twagiye tubona ukuboko kwayo, kandi ntabwo yigeze ihwema kutugira neza. Hari icyo umuvandimwe yarakomeje avuga ati, ese inzira mwanyuzemo cyangwa se ikigeragezo mwahuye nacyo cyo kutabonera umwana igihe byagenze gute, mwari mumaze igihe kingana iki? Mu busanzwe twe tumaze imyaka 5 irengaho iminsi mikeya twubatse umuryango. Twabonye umwana mu mwaka wa 3, bivuze ngo twari tumaze imyaka 2 yose nta gacu, nta n'ikindi kimenyetso kigaragaza ko twabona umwana uretse kwiringira Imana no kuyizera, ari byo byonyine dushingiyeho. Twamaze iyo myaka rero 2 igera hafi muri 3 tarabona umwana, nkuko araho tubwiye uti tubanze tubabwire wenda igihe twamaze. Ni ndumva ari ibyo ngibyo. Arakoze cyane. Ngira ngo na madamu cyane nk'umubyeyi warugeze mu rugo, uza guhura n'icyo kigeragezo, ngira ngo wadusangiza wari uhe mwifato mu rugo, byari bimeze bite? Ubuzima bwo mu rugo bwagenze bute muri iyo myaka isa nkaho isanga 3? Byari bimeze bite kubaho mutegereza ko mwabyara, umwana ntiyabasha kuboneka nk'uko mwabyifuzaga? Ubuzima bwari bumeze bute? Sa nk'utucishirizaho muri makeya ubuzima kugira ngo n'abadukurikiye bumve. Hari wari utakaje ibyiringiro, uyu mwanya ubashe kumubwira inzira n'umwifato ashobora kongera nawe akagira ibyiringiro. Watubwira muri makeya? Murakoze. Mu by'ukuri ntabwo biba byoroshye iyo umuntu akimara gukora ubukwe, aba yumva agomba guhita abyara, kuko ntawe ukora ubukwe azi ko agiye kugenda ngo yicare umwaka ushire undi ushire. Ntabwo biba byoroshye kubyumva. Rero iyo umuntu abonye ukwezi kwa mbere gushize avuga nibisanzwe, ukwa kabiri nibisanzwe, ariko iyo kwa gatatu kuje umutima ujya mu kirere, tangira kuvuga noneho byagenze bite? Ese mama simbyara? Ese nararozwe? Ese byagenze bite? Ugatangira kwibaza ibintu byinshi. Mu by'ukuri
ntabwo byari byoroshye mu mitima yacu, ntabwo byari bitworoheye. Uwabivuga wenda uwabeshya avuga ngo byari bisanzwe, byari oya, ntabwo byari ibintu byoroshye, nubwo byari ibintu bisanzwe mu mitima yacu. Wari ukomeje ku kintu kivuga ngo mu mibereho mu rugo, mu buzima busanzwe ntacyo byaduhungabanyijeho, byari bisanzwe. Uko twabanye niko byakomeje, ariko hakabaho gukomezanya. Umwe yacika intege undi akamukomeza, undi yacika intege undi akamukomeza. Ntabwo byabura gucika intege, kuko iyo ushatse ubundi uba wumva ugomba guhita ubyara, uba warateguye ukuntu uzahita ubyara, ugategura ukuntu uzabigenza, ukumva nyine uracyafite amavamuhira. Iyo umwaka umwe rero ushize, utangira kuvuga ngo bya bintu ntibyoroshye. Tangira kwibaza se mama, noneho ndabigenza nte, ndagira nte, noneho mbese ukumva igikuba cyacitse, kandi koko utizeye Imana igikuba kiba cyacitse. Uko byagenda kose utizeye Imana nta mahoro uba ufite mu mutima. Uko byari bimeze rero, twakomeje kwizera Imana mu byo twakoze byose, habayemo gusenga no kwizera Imana. mu bantu mwabanaga mu buzima bwa buri munsi, ngira ngo dusangize nk'amagambo bajyaga bakubwira bigatuma nawe umera nk'ucitse intege rimwe na rimwe, ukanatekereza ko hari ikibazo cyabaye kuri wowe. Udusangize nyine ubuzima bw'abantu wabanye nabo kugeza ubwo wumva ko urushaho kwiringira Imana. Hari igihe umuntu yiringira Imana bitewe n'ibibazo ahura nabyo. Ushobora kudusangiza wenda muri makeya uko byakugendekeraga nk'uwari umubyeyi muri urwo rugo. Murakoze. Kuri icyo nabivugaho muri rusange, icyatumaga nizera Imana kurusha ibindi nabo twabanaga nk'uko bivuze, kuko nakunze no kubana n'abantu basenga aho kubana n'abantu baba hanze y'iby'Imana. Bakumva ikibazo mfite, wenda nabo twaba tuganiriye twabiganiraho, bakambwira komera dusenge. Nakunze kuganira n'abantu banjyana mu gusenga, gusa n'abacantege ntibabura, n'abaguca intege ntibabura, ariko icyatumaga nizera Imana cyane ni abantu bo mu nzu y'Imana. Abantu bo mu nzu y'Imana baramfashije gusenga. Hari abo twasenganaga nkabibona ko twajyanye gusenga, hari abihereraga bo ubwabo bonyine bagasenga. Mbese muri rusange ikintu cyatumye nizera Imana si amasengesho yanjye njyenyine, ahubwo n'amasengesho y'abandi yatumye nkomera muri njye. Urakoze cyane, kandi koko nibyo, amasengesho niyo akwiye gukomeza umuntu. Ngarutse ku mutware wawe rero, ntekereza ko nk'umugabo mu rugo hari ibyo wabonaga rimwe na rimwe uvuye nko mu kazi ka buri munsi, wagera mu rugo. Ese ubuzima bwo mu rugo bwari buhagaze gute? Ubuzima bwo mu rugo ntibwahindutse bitewe wenda no gutakaza ibyiringiro? Hari igihe abantu batakaza ibyiringiro bitewe n'impamvu y'uko icyo bashaka batarakigeraho. Dusangize ubuzima bwo mu rugo bwari bumeze gute nkawe nk'umutware wo mu rugo, noneho wahava ukajya no hanze, ubuzima bwari bukumereye gute? Udusangize muri makeya. Urakoze. Cyambere cyo ntekereza ko ubuzima bwo mu rugo ntabwo bwahindutse mu mibanire yacu cyangwa mu mibereho yacu, ntabwo bwahindutse, cyane ko nubwo ibicantege bitabura, ariko nk'uko yabivuze, iyo usenga hari icyo bikumarira, hari imbaraga zindi biguha, kandi iyo hari icyo wiringiye ukagira amahirwe ugashikama ku byiringiro byacyo, ibyo nabyo biragukomeza. Gusa gucika intege ntikwabura, ariko Imana niyo yagendaga idusubizamo imbaraga, tukongera tukiringira ko ari Imana. Kandi nkanjye ku giti cyanjye najyaga gucika intege, nkagira benshi nibuka, nkagira ibindi nibuka, nubwo ntaburaga no kuba nahura n'abandi bantu bashobora kunca intege, ariko nageragezaga gukora ko icyiza kiganza ikibi kugira ngo ntatakaza ibyiringiro,
nkaba nayoba izindi nzira zitarizo bitewe n'inama z'abantu mwahuye, bitewe n'imyifatire y'abantu mwahuye, cyangwa se n'ibyo uba wabonye. Cyane nko wari ubivuze ko mu kazi kacu ka buri munsi twabaga duhura n'abantu benshi batandukanye bakubaza amakuru, bakeneye amakuru, ariko ukumva bamwe birabababaje abandi bakakugira inama. Twebwe rero inama nziza twazikurikije harimo inama yo gusenga, kandi kuko twari tubizi ko gusenga ari urufunguzo rw'ibyananiranye, n'izindi nama nziza nko kuba buriya wenda nanaboneraho nkabwira abantu hariho ikintu mu buzima tuba tugomba gukora kandi kitanyuranyije n'ubushake bw'Imana. Nimba ugize ikibazo mu buryo bw'umubiri, kujya kwa muganga ni uburyo bwiza Imana yadushyiriyeho bunyuze mu mucyo budafite ikibi kibyihishe inyuma. Twagiye kwa muganga rero nk'uko bisanzwe, abadogiteri babishinzwe turabonana, tugira ibyo tuvugana, ariko kuko Imana yari izi impamvu yabyo nayo ibicisha mu nzira zayo. Kuko kugeza ubu kuva 2016 turacyategereje randevu ya muganga, kandi umwana we turamufite kandi tuzabyara n'abandi. Ubwo rero iyo ni inzira y'Imana ibitandukanye n'ibyo twebwe twibwira. Urumva twakoze ibyo tugomba gukora, ntitwagiye mu bapfumu, ntitwagiye mu bakonikoni, ahubwo twagiye twayobotse inzira y'ubuganga kugira ngo turebe ko ubwacu nta kibazo twaba dufite. Ariko Imana nayo kuko yari dufiteho umugambi mwiza, kandi Imana igiye gukora ikintu cyo kwiyubahisha ikuramo imbaraga z'abantu, ikuramo ubushake bw'abantu. Nicyo cyatumye na n'ubu kugeza ubu turacyategereje iyo randevu, wenda tutazi igihe izasobokorerwa. Ariko navuga ngo Imana niyo ifite urufunguzo rw'ibizatubaho byose, kandi nta kigeragezo na kimwe mu rugo gikwiye guhungabanya urukundo n'imibanire y'abantu babanye bakundanye. Bakagombye kwegera Imana kuruta kuyitera umugongo mu gihe bahuye n'ikigeragezo. Urakoze cyane, kandi kuko nibyo ni ngombwa kugira ibyiringiro mu bihe nk'ibi, cyane cyane twebwe abizera. Dukomeje nagira ngo noneho muse nk'abatubwira umunsi wa mbere. Wenda ndabaza madamu wawe, umunsi wa mbere wumvise utwite wagize ibyishimo bingana iki? Niyo wadusangiza mu magambo makeya, wagize ibyishimo bingana iki mu rugo? Mwabonye ari nk'iki kibaye? Muse nk'abatubwira muri makeya. Ntago nabyemeye. Wumvise utemeye ko ibyo bintu byabaye? Ntago nabishyikiriye cyane ko nari mbyikoreye. Nta muganga wari ubimbwiye, ninjye ubwanjye wari ubyikoreye. Ntago nahise mbyakira ngo numve ko ari byo koko. Narinze njya kwa muganga narabyakira, ndavuga oya, wasanga nibeshye, ibyo nakoze atari byo. Reka nzajye ku muganga wabyize, ubizi neza, we abikore arebe. Ko numvaga ninjya kwa muganga akampa igisubizo kiri negative, ndataha mbabaye kurusha uko nari mbabaye. Ndavuga reka mbanze ndebe, nzagiye byibuze hari amakuru make mfite. Nagiye rero mfite amakuru, nubwo ntari nyizeye, nyine mfite kwizera guke, ariko nari mfite amakuru. Nagiye kwa muganga ampaye igisubizo kiri positive. Natashye numva nishimye, ariko ntago nahise ntaha mu rugo, nahise njya gusenga. Numvaga ibyishimo byanjye nta handi hantu nabijyana uretse kujya gusenga, nkasenga isengesho ritarimo gusaba, ahubwo ririmo gushima. Kuko Imana yari ikoze ikintu gikomeye. Imyaka 2 ni myinshi, nta kibazo ufite. Imyaka 2 igashira nta mwana, ubona abandi babafite, ukajya wumva nyine, numvaga ari ibintu bindenze.
numvaga bindenze kubivuga ntabasha kubivuga mpitamo kujya ahantu rero gushima Imana. Ibyishimo byanjye byashiriye mu gushima Imana icyo gihe. kandi koko Imana niyo yo gushimwa. Aha, tugarutse ku mutware wawe, ngira ngo nawe yadusangiza ibyishimo yagize. Use nk'utubwira muri make ibyishimo wagize umunsi wamenye ko madamu wawe yatwise. Ibyishimo byari bimeze bite muri ka kazi kawe watubwiye ka buri munsi? Ibyishimo byari bimeze bite mu nzira? Nirihe jambo wamubwiye umunsi akubwira ko atwite? Sa nk'udusangiza kuri ibyo byishimo. Urakoze. Jewe abimbwira bwa mbere ntabwo sindi wa muntu sinkunda kwishima wenda ngo nsamare cyangwa se ntabwo ngira emotion yo kurira cyangwa jeyo nishimye mba numva nakwicarira ngatuza. Gusa yarabimbwiye ndavuga nti Imana ishimwe. Iryo jambo namubwiye numva ndishimye muri je, numva binyongereye n'imbaraga, binyongereye n'intege zo gukora no gusenga. Kandi numva noneho nongererewe n'inshingano zo gusenga, kuko nahise ntekereza ibintu byinshi mpita nibuka ko umuntu ushatse atari katwita, nibuka ko n'umuntu twise ntabwo ari ko abyara, n'umuntu ubyaye ntabwo ari ko arera. Urumva nimba cyagiye narasengaga noneho nsengera umwana, icyo gihe noneho natangiye gusenga nsengera umwana, nsengera na nyina, nsengera n'ahazaza h'uburyo noneho tuzamurera. Kuko urumva noneho ibyiringiro byari ibyiringiro bifatika, kuko uyu mugore atwite nimba navuga ngo ibitero bya Satani kuri we biba byinshi, biriyongera, n'ibitero by'umuryango biriyongera. Kurumva ikiza gihiga umwana kiba gihigana nyina, ikiza gihiga nyina kiba gihiga n'umwana. Icyo gihe rero habaho kuba maso. Gusa nakomeje nguma muri ibyo byishimo, kandi Imana yakomeje kugenda inyereka ukuboko kwayo, igenda yuzuza ibyishimo byanjye. Kuko ibyo nagendaga nsengera nsaba ku mwana, kuri mama we, byose nagendaga mbona ibikora. Bivuze wenda hariho abantu babyumva cyangwa bazabyumva bakavuga ngo niye ari ibintu bita siyasa. Ntabwo ari siyasa. Twe ntabwo turi hano ngo twishushanye ku bantu cyangwa tuvuga ibintu bitariho. Ibyo tuba tuvuga biba ari ukuri kuri mu mitima yacu, kandi n'Imana ishobora guhamya. Twebwe twabaye muri icyo kigerageze tunakivuyemo, ariko Imana yagiye twongerera ibyishimo, genda twongerera ibyishimo. Ndibuka jewe bimaze kugira nko mu mezi 6, gusubiza hejuru, nibwo nahamagawe n'umuvandimwe, ni mukuru wanjye wampamagaye, arambaza ati se petit frère bimeze bite, ntabwo muratwita? Nuko yabimbajije, ndamubwira nti oya. Arambwira ati rero nzi ko nahise ntekereza ko ashobora kumbwira ijambo rinkomeretse. Arambwira ati rero ibintu byose ni Imana ibikora, kandi abizi ko usenga. Agereka ijambo rikomeye, arambwira ngo ngenga urabizi ko ntasenga, ariko nzajya mbasengera. Ambwira iryo jambo, ndavuga se kuki ambwira ijambo? Ndavuga nti izi ngizi ni imbaraga z'Imana, ikimenyetso cy'Imana cy'isengesho nasenze. Ko nabonye bimaze kugera muri ayo mezi njya ahantu gusenga, nta kindi kinjyanye, ngiye gucecekesha amajwi yo hirya no hino mu matwi yanjye. Nasenze isengesho rivuga ngo Mana, nimba imiryango yacu yishimiye ko tubanye, ucecekesha amajwi yabo, kuko urucantege ruva mu miryango. Iwanyu nk'umugabo bakavuga bati dore umugore aje kuducira umuryango, iwabo w'umugore baturiya muryango twimya kuzukuru, ugasanga baritana ba mwana. Ariko jye nasenze isengesho rivuga ngo Mana ucecekesha amajwi sinyumve, ahubwo bo bakajya bahindukira, tutigeze tubibatuma, tutigeze tubijyaho inama, bo tukumva bagiye ku misozi, bagiye hehe kudusengera.
mpita mbona imbaraga z'Imana, tuguma munsi y'ukuboko kw'Imana kwiza, Imana ikomeza kudufata. Kuri aka kantu wenda hari akantu nakongeraho gato, nakwibwirira imiryango ifite ikibazo kimeze gutyo, bareke guterwa ngo nabo bitere. Nshatse kuvuga iki? Nimba babanye bakundanye, nibareke kumva amajwi y'iwabo, kuko ikintu nshaka kuvuga ni iki, bavuye iwabo bagiye kubaka umuryango wabo, ntabwo bateze kuzasubira iwabo ngo babubakire umuryango. Nibo bagomba kwibakira umuryango, bakarushaho gusenga Imana, bayisaba ko bakomeza kandi ikabaha umwana cyangwa ikabakorera ikindi kintu babuze mu buzima bwabo. Mboneraho mbwira abagabo cyane cyane, sinzi impamvu wenda muri sosiyete turimo usanga iyo ikibazo nk'icyo kibayeho mu rugo, usanga inshuro nyinshi babogamira ku mugore, bakavuga ngo ubwo umugore niwe ufite ikibazo. Ariko mugabo wagira ikibazo nawe, mugore nawe wagira ikibazo, ahubwo mwiterwa ngo namwe mwitere, nimujye kwa muganga nibabaha igisubizo bagasanga muri bazima nta n'umwe ufite ikibazo, murushaho gusenga Imana, bwo uzaba ari umugambi w'Imana, ari igihe kitaragera. Kandi nabwo nibasanga hari ufite ikibazo, murushaho gusengeranira kandi murushaho gukundana, kuko n'ubundi muba mwaremeye kubana mu bibi no mu byiza. Ndumva ari ibyo ngibyo. Arakoze cyane, avugiyemo ibintu byinshi numvaga nendaga no kubabaza, anatanga n'ibyiringiro ku bantu. Mwakoze kudukurikira, kandi turabizi ko tuzajya tubagezaho ibintu byiza nk'uko bisanzwe, kandi mugumye gukurikirana channel ya Holy Nation. Reka dushime Imana, kandi tunashimira namwe batumirwa bacu. Imana ibahe umugisha. Imana turagushimiye kuri Imana igira neza, kandi turagushimiye kuri Imana itanga ibyiringiro. Turagushimiye ko uyu muryango wamaze igihe kinini utegereje urubyaro wararutanze. Muri uyu mwanya hari abari badukurikiye bari babuze ibyiringiro, ndetse bo barengeje n'iyo myaka 2 batarabona urubyaro. Ariko uri Imana ikurikirana ijambo ryayo, uri Imana ikunda abayubaha, uri Imana ikunda abayikunda. Turagusabye kugira ngo nabo baremera amashimwe mu izina rya Yesu. Umwuka w'Imana yongera agira icyo akora kubw'ubu buhamya twumvise bwiza bw'igitangaza wakoreye uyu muryango. Mana, wongere ujye mu miryango y'Abanyarwanda, wongere ujye mu miryango y'abantu bari badukurikiye bose, wongere urememo ibyiringiro, wongere urememo Mwami ibyasaga nk'ibidafatika, ibyasaga nk'ibitariho, wongere ubireme mu izina rya Yesu, kugira ngo abantu bawe bongere bagire ibyiringiro, bongere bagire amahoro. Urakoze kubw'iyi famiye wakoreye igitangaza, natwe twiteguye kwakira igitangaza cy'abantu bazakurikira ubu butumwa bwiza, bakamenya ko ukiri Imana ikora. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Turagushimiye kugira neza kwawe, kandi turagushimiye kuri Imana izakora ibikomeye, tukabyumvisha amatwi yacu ndetse tukanabirebesha amaso yacu. Dusenze twizeye izina rya Yesu Kristo, mu izina ryawe Kristo, amen.